Ladies and gentlemen, those of you who haven't had the time to visit us, we offer services in three distinct areas: legacy clinics, legacy diagnostics, and legacy dental. We are standing also as a facilitation assisted by our partners for unmet health needs which may need highly specialized health facilities in Hyderabad, India. In the next phase, legacy clinics and their diagnostics will expand into a much more complete admission facility whose specialties will take into consideration our needs as a population, targeting an available service locally and in the region. Igihugu cyacu cyaduhaye umwanya wo gukora, gutekereza, kwisanzura no gutekereza nko mu cyongereza bavuga ngo the sky is the limit. Ntabwo nigeze ntekereza ko nshobora kugenda nka mu diplomat nava muri diplomasi nka umucukuzi w'amabuye y'agaciro. Ndumva ikingi cyari imbarutso yo kubereka ko natwe abatari abaganga bashobora gushora muri business yo kuvura abantu ari na business nziza. Tukaba tubijeje nka Minisiteri y'ubuzima ubufatanye bwose bushoboka kugira ngo ibikorerwa hano muri rivuriro bikorwe neza. Tubijeje kubaba hafi mu nshingano zacu za buri munsi kandi tubijeje ubufatanye muri byose nkuko dufatanya n'ubundi n'ubuyobozi bw'uturere n'ubuyobozi bw'umujyi. Tukaba tunezerewe cyane kuba twatangije ku mugaragaro iri vuriro.